Bimeze bitose? Eh bana mutsinze bugese bita ngo bibiri kubusa. Isi yo match nziza pere gize muri uyu mwaka. Iyo nziza kabisa urebye uburyo bakinye biragaragara ko bafite courage yo gutsinda. Ubu tugomba kwitegura AS Kigali ku cyumweru tukayitsinda ubundi tugategura match ya Police ku buryo kuri derby tuzaba tumeze neza. Narushije iki Bugesera ko ari imwe mu makipe yabagoye yanabasezerere mu gikombe cy'amahoro niba nibeshyuka gushize. Turabizi ko igitugora ariko twagerageje gushyiramo ingufu urabona ko APR yitwaye neza. Hanyuma rero ku cyumweru ya AS Kigali ni imwe mu makipe abagora cyane muri iyi minsi. Niki muri bukoreshe muri bucika urabona amanota ubonye imbere ya Bugesera rwikize cyane ikipe ya AS Kigali tugomba nayo kuyitegura neza tukayitsinda. Ikipe ya wibonye ute? Ikipe nyibonye neza ikibazo dufite ni cy'umutoza cyonyine. Na ikipe waki tuzi iki none iyi match ko yagenda. Oya match yagenda ariko ikibazo ni umutoza. Ubonye igihaza nemo Kidembe na Odibo. Nibwo abakinyi bakinye neza. Irindi kosa yakoze kuvanamo Mamadou. Agashyiramo tuyisenge tugumye niho yabyiciye ako tumahinduye ibintu nta kintu yahinduye tugumye nta wapi nta umukibazo ni umutoza ikintu dushaka umutoza kuri reyo bazamwicaza ikipe yitoza nibyo bintu ntuhangaje njyewe kubera ko umutoza we umutoza nta kintu kirimo ku cyumweru turabafite AS Kigali ku cyumweru ubwo tugomba kuyitsinda n'ibitego bitatu iriya tuzahitsa n'ibitatu nubwo tubura Lamine Ba agize amakarita atatu urasigaye ntabwo azaba ahari ariko nta kibazo dufite twebwe asigaye tuzayitsinda nta bwoba dufite twebwe nta bwoba ntabwo aho ni sawa cyane kabisa ngwino ubwire ariko ngwino usasengura ni gusasengura bimeze bite ni amahoro ndabona analize ari nyinshi cyane analize ubu ni induru hano Nyarugenge ziravuze Gasenyi message irayibonye umutoza njyewe ndagaye umutoza ibintu byo kuvuga ngo arica ngo abakinnyi be ni abaswa hano muzamarere ko mwagaye umutoza muri mushinga impamvu turi kugaya umutoza arafata abana bari gukina turababonye ibintu bari guca iminota icumi batwogereje amaso kureta iminota twakinnye yose sibyo ntabanga ririmo uyu mutoza twicira ikipe nta lisansi ngira y'ubutoza ariko iya APR uyimaye nayitoza warakurikiranye imikino yabo yose n'imyitozo yabo iya APR nayitoza nyamara uyu munsi yagerageje gukina nabyakera prosoma twabonye mu gice cya mbere nziza ni iyi mubajije nk'umunyamakuru iyo wabonye nziza yakoze ni iyi arafata abakaseri babiri yabuze iki iyi kipe ni waba udafite lisansi iyi kipe nawe wayitoza dufite abakinnyi bahagije AS Kigali ku cyumweru murayice iriya AS Kigali rero bibiri ku busa sinkubeshye birimo icyo nakubwira cyo dufite abakinnyi ahubwo umutoza agerageze kabisa aturasira amakipe ibintu byiwe byo kujandaraza wapi dukeneye ibitego byinshi ubushobozi bwo kubitsinda burahari ahubwo nashyiremo abakinnyi babitsinda mama umeze mutese nahoze mbona rwose ureba mace ikipe ya APR imeze neza cyane ariko umutoza n'uri kutwicira ikipe nagerageza ajya asimbuza neza hanyuma tubone intsinzi nk'uko tubikwiye n'ubundi ikipe ya APR irakomeye cyane rwose ibyo mbabwira APR irakomeye nicyo nzi cyo shampiyona tuzayitwara nta kibazo shampiyona tuzayitwara asante kabisa musasa nawe ufana APR mvanye agatare nje kufana APR reka reka uyu munsi wavuye nyagatare cyane mbese urataha ni iki ubu ni ugutega za yahu za difera zigerayo ubu uragera usanga ayo wabuze uragera yo saa yine saa yine se ko zigeze amasabiro uraba ugeze nyagatare oya ndagera yo ntarebe hariya hanze irahari ndahita niteramo aho ni sawa hanyuma se Bugesera wirishije iki kuri uyu munsi ko byibuze APR uyu munsi wabonaga ko igenda bitandukanye n'indi mikino aga Bugesera ibyo ni ibisanzwe ntabwo ubundi Bugesera ijye tujya imbere ahubwo ikibazo twebwe dufite umutoza wacu ntabwo akumvika umutoza muramushinja iki umutoza urabona muratsinda ariko adakumvika iyi ntabwo akumvika forujeze siko byari bimeze imikino 50 yose ariko wabonaga atakumvika n'uyu nguyu rero nawe ntabwo akumvika rwose ye turashaka kubohoza ngabo Gasenyi yagiye bakaba turashaka kubohoza ngabo Gasenyi yagize mba tawe n'abafana ngo batubere ngabo Gasenyi yagize mba kuriya
yemera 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 handi tubatuma yemera uratse murushundura yemera maperura yemera yemera mapiarura yemera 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 abasaza abo rero ni abafana b'ikipe ya PRFC banejejwe no gutsinda Bugesera ibitego bibiri kuri kimwe mu byukuri muri mukino umva ko ni mande byiri niba ariko nabyita bamwe baravuga yuko batsinze Bugesera ari ibisanzwe atari ku mutoza atarabemeza bahamya yuko AS Gariyo bagomba kuyitsinda ubwo naho ku mikino y'ubutaha ikipe ya PRFC ifite AS Gari ku munsi wo ku cyumweru.